ari naho mvuga ko abayemo akagamba nahubwo yagiye mu itangazamakuru. Ibi byose yagiye mu itangazamakuru kubwo umunyamakuru w'Isimbi wamubeshyaga ko azamufasha, hari abantu bo hanze bazamuha amafaranga menshi. Ibyo byose bikaba aho yaransabye miliyoni 5 kumukodeshereza inzu y'300,000, kumushakira umukozi ngo uzubereye mu byo kurera abana. Mubwira ko ibyo ntabishobora, ariko nyakubahwa Perezidante, nagira ngo umenyeshe ko n'abo bana babaga iwanjye. Babaga iwanjye, yaje kubatwara ari kuwa gatandatu, yiba umwe amujyana ku ngufu, undi arasigara. Akimara kumutwara, umunyamakuru witwa Murungisa barampamagara, arambwira ati "Fite inkuru yawe, urampa miliyoni 2, hanyuma niba utazimpaye ubwo nyine urajya ahagaragara." Wiboreye Jean Bosco yajyaga aza
kumureba ndetse n'uwari wamuhaye akazi ko kumukorera mu mujyi
mama yakoreraga akazi ko mu rugo kuri uko gucika intege ngo bageze baramwirukana kuri ako kazi ariko wakurikije uko yiyumvaga ndetse n'ibyo uregwa amukoreye ibyo yamusambanije yagiye kwa muganga kuri poste de sante ya Gisega nubwo avuga ko atibuka itariki yagiriyeyo ariko bamubwira ko atwite rero ko amaze kumenya ayo makuru yayamenyesheje uwamusambanije aramubwira ngo nta kibazo cyamufasha hanyuma kubera ko naho yabaga bari bamaze kumwirukana yahise amutwara umukobwa witwa Ange wari utuye igikombe ngo babane na nyuma yaho uko bigaragara muri dosiye yagiye amubyeza amutwara mu ngo zitandukanye kugeza igihe yabyariye nyakubahwa perezidante iyo ni incamake y'imikorere y'icyaha kuko impapuro uraguye ndetse n'ibyo muri dosiye byose birimo hanyuma rero impamvu zikomeye zituma kubera Jean Bosco akekwaho biriya byaha twavuze n'izi zikurikira nyakubahwa perezidante hari imvugo y'uriya mwana ko abakizikunda kwita fedeus nk'uko twabisobanuye haruguru asobanura uburyo yamenyanye n'uregwa bazaga mu gipangu yakoragamo akazi ko mu rugo baje kureba umusore bakoreraga ibya filime nawe akamuboneraho ndetse akamubwira ko amukona yifuza ko yamushyira n'umukinnyi wa filime biragera n'aho uregwa amuhaye telefone tuzajya tubivugana n'aho indunduro yabaye bagahura ndetse akamusambanya akaza no kumuterera yavutse mw'abana twavuze bari nyakubahwa perezidante harimo muri dosiye harimo inyandiko mvugo y'umutangabuhamya wa undi mama Shadia wamukoresha akazi ko mu rugo asobanura ko habahizi yabayeho mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda ndetse akora akazi ko mu rugo undi mama amufata nk'umwana mu rugo ko avuga ko n'igihe atari agikora akazi ko mu rugo hari umuntu wacururizaga muri alimantasiyo ariko agatahira ndetse nawe yemeza ko mu gipangu cye habagamo umusore witwa Valesi uregwa yajyaga aza kureba bari kumwe n'abandi bakinanaga bakinjira mu nzu y'uwo Valesi bagakora ibyo bakoraga byabo bigendanye n'izo filime barangiza bakagenda avuga kandi ko mu gihe habahizi yavugaga ko uregwa amusambanyije ijoro ryo ku itariki makumyabiri n'enye rishyira ijoro ryo kuri makumyabiri n'eshanu z'ukwa cumi n'abiri bibiri na cumi n'icyenda uyu wari umucumbikiye cyangwa wigeze kuba umukoresha avuga ko icyo gihe koko atarayeho nyakubahwa perezidante rero wabihuza n'inyandiko mvugo y'akabahizi avuga ko muri iryo joro yararanye n'uregwa ndetse akamusambanya maze no kumuha inzoga ugasanga imvugo z'uriya mwana zirimo ukuri nyakubahwa perezidante muri dosiye murasangamo ifishi y'inkingo igaragaza ko kabahizi yakoze ku itariki zirindwi z'ukwa gatandatu umwaka w'ibihumbi bibiri na kabiri tugasanga muri cya gihe yasanganwaga yari akiri umwana ariko yari afite imyaka cumi n'irindwi ibyo kandi tugasanga bihura n'ibitabo
kubamo abana bakingiwe kuko aho umwana yakingiwe ku kigo nderabuzima cya Muganza ugaragaza ko afite ikibazo tariki nyakubahwa perezida muri dosiye murasangamo ibazwa ry'ababyeyi kuri uyu mwana basobanura ko uriya mwana avukiye mu rugo ariko bakavuga ko afite kuri serivisi wa gatandatu 2022 akaba yaranakingiwe yakingiriwe kuri centre de sante ya Muganza inkingo ze zose nyakubahwa perezidante uyu mwana akabagize abazwa barabasobanuye ko ababyeyi be bamubwiye ko yavutse ku itariki 20/12/2022 ndetse ni nabwo yakundaga kujyana imeshe ariko yarabajijwe niba nyuma y'ibyo yaramenye igihe cy'ukuri yavukiye asobanura ko yavutse ku itariki 7/6/2022 kuko banasanze ari byo byanditse mu bitabo byo mu kigo nderabuzima cya Muganza yakingiwe nyakubahwa perezidante kuba muri dosiye harimo icyemezo cy'amavuko kigaragaza ko uriya mwana yakingiwe cyangwa yitwa Bimitabi byatewe n'uko mu gihe bandikishije umwaka gusa 2022 hanyuma mu gihe agiye gufata irangamuntu bashyiraho itariki ya gereza kwa 2022 nk'uko byagiye biba ku bandi bantu batandukanye nyakubahwa perezidante rero muri dosiye kandi murasangamo raporo ya ADN igaragaza ko bari abana ise ubabyara ari uregwa ariwe Uhoreye Jean Bosco nyakubahwa perezidante rero uregwa Uhoreye Jean Bosco akunda kwita Ndimbati abazwa imbere y'ubushinjacyaha kuko imbere y'ubugenzacyaha atigeze abazwa nawe muri dosiye yasobanuraga ko ari akagambane yagiriwe ariko atigeze anasobanura abakamugiriye abo ari bo akaba aricyo kintu yavuze cyonyine atigeze yisobanura ku byaha aregwa ariko imbere y'ubushinjacyaha arisobanuye hanyuma yasobanuye ko bariya abana bavutse ari abe agasobanura ko yakoranye imibonano mpuzabitsina na Kabagenzi bakunda kwita Pedewusi ku itariki 20/2022 ariko nyakubahwa perezidante tugasanga itariki avuga ari uburyo bwo guhunga icyaha nyakubahwa perezidante kuko umwana wasambanyije asobanura neza ijoro yamusambanyirijemo ndetse bigahura n'uko umukoresha we cyangwa warumucumbikiye muri icyo gihe yanavuze ko muri iryo joro ataraye nyakubahwa perezidante rero mu gihe iperereza rigikomeje dushingiye ku ngingo 66 ingingo 44 y'itegeko nimero 27/29 ryo kuwa 19/2019 igena imiburanishirize y'imanza z'inshinjabyaha turasaba ko Uwihoreye Jean Bosco akunda kwita Ndimbati afungwa by'agateganyo iminsi 33 kuko dusanga hari impamvu zikomeye zituma akekwaho ibi byaha kandi byakekwaho biganisha ibihano bigera ku myaka ibiri y'igifungo murakoze nyakubahwa perezidante nazumvise ariko ntabwo nzemera
undega bavuga ko yo undega bavuga kabahizi nkuko bavuze ngo impamvu zikomeye ngo nuko umukoresha we kuri 24 ataharaye ariko nta cyemezo cy'uko yaba yararanye nanjye kuko ashobora no kurara ahandi ikindi nkuko yakuwa presidente ushinjacyaha bivuze njye nemera ko twabonanye ku itariki 2 z'ukwezi kwa mbere ntabwo mbihakana ibindi nuko kuva icyo gihe nkuko yabyivugiye mu itangazamakuru ku itariki 2 z'ukwezi kwa mbere 2020 kuva icyo gihe rero sinigeze mbihakana ko natangiye kumufasha guhera icyo gihe kugeza na n'ubu n'ubu ngubu njye wafashaga abana nawe inzu yabagamo n'ibyishyura n'ibyo bagaburira ntabwo rero kuva icyo gihe yaba azi ko yakorewe icyaha yarigengaga ndetse yari afite n'uburenganzira bwo kuba yabiregera icyo gihe ikindi ntabwo yigeze atera intambwe ngo ajye kundega mu bugenzacyaha ari naho mvuga ko habayemo akagambane ahubwo yagiye mu itangazamakuru ibi byose byagiye mu itangazamakuru kubwo umunyamakuru w'Isimbi wamubeshyaga ko azamufasha hari abantu bo hanze bazamuha amafaranga menshi ibyo byose bikaba aho yaransabye 5,000,000 kumukodeshereza inzu y'300,000 kumushakira umukozi ngo uzubereye mu byo kurera abana mubwira ko ibyo ntabishobora ariko nyakubahwa presidente nagira ngo umenyeshe ko nabo bana babaga iwanjye babaga iwanjye yaje kubatwara ari ku wa gatandatu yiba umwe amujyana ku ngufu undi arasigara hanyuma isumbyara yari ari mu rugo iwanjye mu gitondo aramuhamagara ati witandukanye abana zana uwo mwana umugarure n'ubundi wari warabataye hano cyangwa se uzutware n'uyu yahisemo kuza kumutwara akimara kumutwara umunyamakuru witwa Murungisa barampamagara arambwira ati fite inkuru yawe urampa 2,000,000 hanyuma niba utazimpaye ubwo nyine urajya ahagaragara nkubitiye rero ku by'umukobwa yari yambwiye ko ngomba kumuha 5,000,000 nkamukodeshereza inzu y'300,000 nkamushakira umukozi ngo uzubereye mu byo kurera abana mubwira ko ntabishobora inkuru nuko yasohotse nyakubahwa presidente rero ntabwo uyu mugore nkuko abivuga namusambanyije ahubwo twarumvikanye ndetse ndanamwishyura hanyuma sinigeze nanga no kwirengera ko ibyo nakoze byavamo aho bana kuko ibi byose nagendeye ko yambwiye ati ngiye gukuramo inda yambwiye ati wikuramo inda njyewe nzagufasha nyakubahwa presidente muraza kureba neza mu bimenyetso bavuze ari iby'amafishi hari n'amazina hari abo bavuga ko abahizi Firidausi ndetse hari n'aho bashidikanya ku matariki muraza kureba mu bimenyetso batanze ubwo bajyaga aho avuka ifishi yo kwa muganga namwe muraza kubireba murasanga ari ibinyoma byambaye ubusa ibyo byose rero bikaba kubw'indonke
abantu bashaka kubandi ngiye kubyifishi nyakuwa wa president iriho umudugudu kandi muri 2002 nta mudugudu wari uriho hariho akarere kandi muri 2002 ntago byari byakitwa akarere byitwaga makomine hakabaho ikiciro cy'ubudehe muri 2002 nta budehe bwari uriho hakabaho intara y'amajyepfo kandi cyo gihe ntago hitwaga mu majyepfo hitwaga muri perefegitura ya Gikongoro ibyo byose bikagaragazwa na verisiyo y'iyi fishi bavuga yo kwa muganga ni verisiyo ya 2020 hakibazwa rero niba uyu ndega kabahizi yarakingiwe muri 2020 kandi yaravutse muri 2002 nkuko babivuga ikindi hari registre hano bavuga uraza ugasanga ibiyikubiyemo nabyo ntabwo bisobanutse ntabwo byemewe hari ibaruwa y'umurenge bandikiye umuyobozi w'umurenge bamusaba kutanga ibisobanuro ku makuru ya kabahizi abagaragariza ko igihe yavukiye kitazwi n'ababyeyi be batakizi ariko ngo icyo bibuka ari muri 2002 ndetse bagasobanura ko yavukiye mu rugo kandi ngo bahise bamwandikisha nkumva rero batari kumwandikisha mu rugo bakavuga ko ibitabo byatakaye ibitabo bigaragara mu murenge ari ibyo muri 2006 kuva ikindi gihe nta gihe ibyo bitabo bigaragara nyakubahwa presidente ibyo byose ni ibimenyetso bigaragara ko harimo ibinyoma byinshi murakoze ntabwo nzaho ubikura kuko nanjye icyo gihe ntabwo nari nzi ko ari umwana kuko ntabwo ntabwo nigeze musaba ibimuranga namusanze ku muhanda ari kumwe n'abandi bateze mu hitamo nyine kuko nabonaga ari we nishimiye ntarangamuntu iyo nigeze mbona kuko no mu kujya no kubyara kwe nk'uko nabibabwiye hari amafishi ifite hano agaragaza ko abana ari abakwizera Jean Claude ibyo byose ni ibimenyetso nagiye mbona nyuma cyane ko najyaga mubaza ibyangombwa byo kwa muganga yabyariyeho akambwira ko yabitaye yimuka ataza aho biri nyuma rero ubwo yazaga guta abana iwanjye ubwo bashakaga imyenda yo kubambika nibwo twasanze amvirope irimo ibi byangombwa byanditseho amazina y'undi mugabo witwa Kwizera Jean Claude wabyaye aba bana ndetse batitwa amazina arimo kuregera bitwa Izere Uwase Ayera Prisca undi akaba yitwa Izere Uwase Aruena Princess ayo mazina ari kuregera akaba atariyo ari kuri ibi byangombwa
ibyo byose rero bikaba ari ibintu bisa n'ibyapanzwe kugira ngo uyu mugore habeho ubwo yarya abagabo benshi yakubaha presidente nta mpamvu nge numva ubushinjacyaha bwa sabira gufungwa iminsi 30 cyane ko ntabwo natoroka ntabwo bigeze bagaragaza ko natoroka kandi koko ntabwo natoroka ikindi nkuko nkomeza kubyemera numva narekurwa nkakomeza nkita kuri abo bana nkuko natangiye mbitaho ndetse n'undi n'umuryango ikindi nkakomeza imirimo yanjye nikoreraga buri munsi igihe cyose urukiko rwankenera rwambona nta mpamvu yo kunsaba iminsi 30 cyane ko n'ibimenyetso nababwiye nimuza gucukumbura murasanga nta mpamvu y'ubushinjacyaha bwanshinje iki cyaha kuko atari icyanjye murakoze natwe kuduha akanya tukagira ibyo tuvuga ku byo twunganira witwa Uwihoreye Jean Bosco Maitre Bayisabire yo otwunganira witwa Uwihoreye Jean Bosco akurikiranwe n'ubushinjacyaha twanze tunisigure honorable presidente twari twumvikanye n'ubushinjacyaha ko butazakomeza gukoresha rino jambo ndimbati kubera ko ni izina y'igihangano kandi icyo gihangano gifite nyiracyo ntabwo kigomba kuza muri uru rubanza si izina ahimbwa ni izina ry'ikintu akina tuba twumva byaba birimo kwafektinga igihangano cy'abandi ntabwo ari izina ahimbwa nk'akazungu rukara mugande ngo tubyite alias iryo ni izina yitwa kandi ryanditse mu gihangano cy'abandi tukavuga ngo ubushinjacyaha ntabwo bagomba gukoresha ayo mazina murakoze Honorable Presidente uwo twunganira bavuga ko akurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana utagejeje ku myaka ikimenyetso ubushinjacyaha burimo gushingiraho aha uyu munsi ngo ni uko umwana cyangwa uwo mugobwa cyangwa uwo mudame yabyaye ku itariki ya 3 z'ukwezi kwa 9 2020 Honorable Presidente kugeza uba aka kanya nta muntu urimo kutubwira ngo kuva ku itariki uyu mudame yabyariyeho ukaza mu bihe bavuga ko yaba yaramusambanyije biregaragara ko y'amezi yuzuye cyangwa atuzuye iyo uhereye ku itariki bavuga ya 24 z'ukwezi kwa 12 2019 ndetse naho uyu yivugira ko ibi bintu byabaye ku itariki ya 2 z'ukwa mbere 2020 honorable presidente nta muntu n'umwe nagaragaza ko abana baba bategereje igihe cyo kuvuka ngo tuvuge ese ku yavuga 24 uyu akavuga kuri 2 harimo difference y'iminsi 6 ni iki kigaragaza ko abana bavutse baba baratewe inda kuri iriya munsi ikimenyetso ni cy'ubushinjacyaha bwagomba kuba bugaragariza urukiko mbere na mbere yo kugira ngo buvuge ngo umuntu wabyaye itariki n'iyi biragaragara ko yaba aratewe inda ku itariki n'iyi bityo yari mirere cyangwa yari maje nubwo ibyo nacyo turi bugarukeho nyuma ariko honorable presidente ubu nta kimenyetso na kimwe gihari ni ugushingira ku mvugo z'uwo mukobwa kandi n'uyu nguyu nawe afite ibyo arimo kuvuga byose nta kibivuguruza honorable presidente uwo twunganira yivugira ko yahuye cyangwa yagiranye imibonano mpuzabitsina n'uyu mukobwa urega cyangwa umudame ku itariki ya 2 z'ukwa mbere icyo gihe honorable presidente ntabwo yari minere dushingiye ku byo bivugiramo aho twaba dushingiye ku bimenyetso nabwo bitangira bemeze ko yavutse ku itariki ya 2 z'ukwa mbere nubwo nabyo tuza kugaragaza ko nabyo ubwabyo biri dute ariko kugeza uyu munsi umwe niba avuga ikirundi akavuga iki nta kibivuguruza honorable presidente nta na kimwe aha rero biraza kumanuka tukaza kugera ku cyo bita amatariki barimo kuvuga nimuze kureba muri dosiye amatariki y'umukobwa bivuga ko yavutseho arimo guteza urujijo nayo bigaragara neza ko nta muntu ushobora kwemeza igihe uno mukobwa yavukiye honorable presidente ibi bigaragazwa n'iki
harimo icyemezo nk'uko babivuze icyemezo cy'amavuko kivuga itariki ya mbere z'ukwa mbere 2022 icyo ni cya mbere 2022 ya mbere z'ukwa mbere harimo ubuhamya bwa papa we akavuga itariki 7 z'ukwezi kwa gatandatu 2022 harimo imazwa ry'uyu mukobwa yivugira we ko yavutse ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa 12 2022 nanone bivuze ngo ivuka rye riri dute kuburyo ntanwa kwizera ko na nyuma bamahinde okaziyo atavuga ko yanavutse muri 2023 cyangwa 2021 cyangwa muri 2000 ibi bishatse kuvuga iki honorable president bishatse kwerekana ko ubugenza cya ubwabo bumaze kubona aya matariki yivugiraga nabwo bwagize dute ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa gatatu 2022 bwandikira umurenge bwaho bakeka ko yavutse baravuga bati ni muduha amatariki nyirizina y'uyu mukobwa yaba yaravutseho iki kiragaragaza ko bari bagize dute kandi nabyo byari bikurikiye ibazwa rye rya kabiri kuko yari amaze kubazwa bwa mbere barongera umuntu umpamagara ngwino utubwire nyirizina wavutse ryari babona nanone arongiye arabakomfyuzinze unabwe perezidante rero twari tuzi yuko ubushinjacyaha wenda bufite indi verisiyo bwabwiwe n'umurenge igaragaza neza ko uyu mukobwa yaba yaravutse mu matariki burimo kuvuga ariko nimubona ibaruwa y'umurenge honorable presidente umurenge wa Muganza nayo yo ku itariki ya 15 kuri uwo munsi babandikiye umuyobozi yarivugiye ati iyo turebye bivugwa ko uyu mukobwa yavutse ku itariki ya mbere z'ukwa mbere mu mwaka wa 2022 aho ni yararebeye ngo kundangamuntu ngo ariko iyo tubajije ababyeyi b'Insabimana Faustin na Mukabutera Agnes bavuga ko umwana wabo batibuka igihe yavukiye nta muntu n'umubyibuka yaba ari ababyeyi yaba ari we yaba ari umurenge gusa icyo bibuka bibuka ko yavukiye mu rugo kandi honorable president hari umuntu ushobora kubyara umwana mu rugo akamara amezi 4-5 atarajya kumwandikisha yajya no kumwandikisha kugira ngo batazamuhana agashyiraho itariki yavuga kuko itegeko riteganya iminsi 15 akishyiramo iminsi 15 kugira ngo batamuhana ariko uyu muntu wavukiye mu rugo nta muntu n'umuze amatariki ye yivuka niyo mpamvu twabwiye ubushinjacyaha ngo kugira ngo twemeze amatariki y'uyu muntu twagombaga kuba dufite acte de naissance acte de naissance itandukanye na testation de naissance attestation ni ikintu kimeze nk'ubuhamya abantu bivugira ariko acte de naissance ni inyandiko yandukurwa hashingiwe ku bintu biri mu irangamimerere byakozwe n'umuntu ubifitiye ububasha none umurenge uyobowe n'umuyobozi wabo kandi ariwe muyobozi w'irangamimerere arivugira ati ngeyo ndebye nkurikije ubuhamya nta muntu uzigiye uwo mukobwa yaba yaravukiye aha ndashaka kwerekana ko na ya myaka barimo kuvuga iri mu matariki 3 nayo ntawayemera bivuze ngo uyu mukobwa ashobora kujijesha akavuga imyaka akurikije uko ashaka niba ashaka kwataka umuntu akurikije itariki ya mbere z'ukwa mbere arazana irangamuntu niba ashaka kwataka umuntu akurikije itariki ya gatandatu ya 7 z'ukwa gatandatu arazana ubuhamya bwa papa we nashaka arazana na 24 z'ukwa 12 nibaze nyakubahwa umuntu ku itariki ya mbere umwaka arawatatse mo hagati mu kwa gatandatu no mu mpera zawo kuri 24 ugana kuri Noheli ibi rero turasanga honorable presidente amavuka ye nayo ubwayo ni question ni dute nayo ntabwo turimo kuyemera nkwawo kuko n'ubu ngubu ubushinjacyaha ntabwo buragaragaza ngo tuze kuvuga ko n'umuntu yavutse ryari sinzi niba urukiko rubwandike ngo umuntu witwa Kabahizi rimwe banita Firdaus ahari nabiriho ubwo nabyo ni ikindi kibazo umwirondoro we amatariki ese turandika ko yavutse ryari ngo tuze kugira icyo tubivugaho twavuze ibyo kuvuga ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa cyenda katwongere tubitsindagire nimuza gusoma igitabo cyitwa Naître et grandir honorable président Naître et grandir kivuga période d'accouchement période probable d'accouchement donc ibihe bishobora kuba byakemera ko umuntu yavuka iyo birebye ibyo bihe biteganywa muri icyo gitabo ni igitabo gikoreshwa na université yo muri Amerika nagishyize ahagaragara turashaka kwerekana ko ari igitabo academic gishobora gushingirwaho ugasanga ibyo uwo twunganira avuga wihoreye Jean Bosco byo ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa mbere kwa rwo bahuye biragenda bikagwa muri ya matariki yavukiye yabyariyeho
niba bigomuriye amatariki yabyari hon honorable president ni cyo ubushinja cyabo garagaza cyo kugaragaza ro contrere y'ibyo turimo kuvuga kagombye kuba bukigaragaza yigeze kubasobanurira ibirebana n'inyandiko ziri ahangaha hano honorable president twafite fishi niyo abo bana bavuga ko bavukiyeho uyu mudame ahibereye ariwe urimo kuyandikisha yibugiye ko amazina yo bayavuze nayo atandukanye narimo kuvuga hano muri no dossier yari yabanje kwandikisha ariko none yibugiye ko umuntu wabyaye abana yitwa Kwizera Jean Claude utaka kwerekana indi dute muri ibi bintu donc avuga icyo ashatse bitewe n'icyo ashatse aba bana bombi yari yavuze ko babyaye avuga yuko bibyariwe n'umuntu witwa Kwizera Jean Claude ibi byo kuzana n'uyu byaje nyuma ariko twebwe pe importe cyo kwerekana n'ukwerekana ko uyu muntu imyirondoro atanga ahantu hose nta kizere umuntu ashobora kwiga ariko reka turenge no kuri icyo ngiki nigeze kubabwira ko umunyamabanga nshingwa bikorwa ari we wenyine ashobora gutanga amakuru kwivuka y'uyu mukobwa n'ubushinjacyaha bwavuze ngo urebye ibimenyetso byavuye aho yakingirijwe nibyo bigaragaza neza ko uyu mukobwa yavutse itariki y'iniye honorable president yo fiche yayivuzeho gatoya mumbabarire nibere ubushinde cyangwa ubuze ikimenyetso cyangwa ubugenza cyaha bwagiye kushaka amakuru aho ngaho butubwira ko bwashingiye ku ifishi yakingirijweho yakingirijweho iryo jambo risuriye ariko muri media tukaba tuzi ko papa we idose mubare iri muri media cyane kuruta uko iri juridique muri media papa we yivugiye ko nta fishi n'imwe y'uyu mwana ishobora kuboneka yari yarabivuze ibi bigatuma twibaza aha ni fishi ubushinja cyane n'uwo urimo kugenderaho igaragaraho nimero zo muri 2020 ariyo bwize ngo niyo yabikingirijweho yari yabivuze ho twunganira ndetse anavuga n'inyito z'uduce zahozeho zitakiriho uyu munsi ziriho hano ntabwo zabagaho icyo gihe ariko ifishi honorable president tujya twari ku rukiko ko yakozwe siri base y'amakuru bari bahawe na se w'umwana ari wa wundi wakoze ikosa ryo kutandikisha umwana nawe utazi igihe yavukiye ifishi honorable president turasanga nta gaciro twayiha nimuza no kuyireba murabona ari nshyashya kandi kuko itanabaye nshyashya ntabwo ibintu bya 2020 byaba byanditseho byo byandikishije imashini hasi honorable president bangiye baravuga ngo iyi fishe ngo ni yakozwe hashingiwe ko ku gitabo hari amakuru y'igitabo zituziho niba baravanye mu kagari cyangwa he bakavuga ko uyu muntu witwa Kabahizi nawe yaba ari ku rutonde numero 615 honorable president biri mu ikayi murabibona ikayi imeze nk'ifishi agira ngo bereke inenge ifite niba ikayi yarandikwagamo abana bavutse bagombye kuba bakurikiranye koronolojikoma uko bagiye bavuka abo mu kwa gatanu bakaza bakarangira tugafata abo mu kwa gatandatu n'abo mu kwa karindwi ariko munaza gusanga aho witwa Kabahizi yanditse hano kuri 615 imbere ye hari abandi bavutse ahubwo nyuma ye bivuze ngo bavutse nyuma ye bagombye kuba bari inyuma ye ahubwo nyine no ku rutonde ariko ubwo bavutse nyuma ye murabasanga imbere ye twibaza ukuntu umuntu yakwandikwa mu gitabo gikurikiza orudire uwo mu kwa gatandatu yakwandikwa imbere y'uwo mu kwa gatanu ngo turashaka kwerekana ko iyi kayi nayo ariyo bavuga ngo yashingiweho ikora iriya fishe nayo nta makuru itanga nayitanga nayo ni dute honorable president sibizi niba mwanyemera nkavuga ingero zimwe na zimwe ariko biriho muzabibona mugasanga ari nk'umuntu bavuga ko yavutse kuri 18 hari uwavutse kuri 14 umuntu akaza guta imbere y'itariki ya karindwi iki kintu kiri mu bintu niyo tugiye kureba ngo muri ribu watanze ikirego ryari tureba ko wagitanze ku itariki ivugwa cyangwa uri nomero iyi n'iyi uri hamwe n'uyu nguyu tukavuga ngo iki kintu cyabaye koko iki gihe ni ikimenyetso ariko iki kintu nta kimenyetso kirimo gufasha muri urukiko honorable president nicyo twashakaga kwerekana honorable president nyuma y'ibi bimenyetso byose byatanzwe nyuma y'iby'ubushinjacyaha bwavuze
nyuma y'ibyo uwo kunganira tujye kubihuza n'ibyemezo by'inkiko honorable presidente byagiye bifatwa nimuza kureba mu rubanza RDP 00/35/2018 waciwe n'urukiko rw'ibanze rwa Gasabo RDP 00/35/2018 urukiko rwemeje ko nabwo hararimo umuntu waregwaga sindi buvuga amazina hararimo umugabo waregwaga gusambanya umwana w'umukobwa w'imyaka 16 bamubaje avuga ko ngo yamwitiranyije na nyina mu gitondo ibikini biki anabyemera ariko urukiko nabwo president rwaravuze ngo nta mpamvu yo gufunga uyu muntu kuko kumufunga nibyo byagira victime uwo muntu nanone urega mu gihe dufunze umubyeyi we arongera abe victime arabura Minerval agera atagira ati uyu munsi wihore Jean Bosco yabisobanuye tumufunze bariya bana adahakana yanemeye gufasha kuva ryari na ryari baba atari ubwo bagiye kuba victime kuruta bakagirwa victime n'amategeko n'abo president kuba bagiye kuba victime ibyo byanemejwe n'urukiko nanone kwibanze rwa Kicukiro sindi butinde ku manza zo ndaza kuzibiyakiriramo turaza kuzishyiramo ariko none mwigize no kumubaza muti muri yamana n'uriya muntu ku itariki wemera wabonaga ari mineri cyangwa nako ari mineri yabiye ko atamubajije indangamuntu ariko noneho nubwo n'ubushize cyavuga ngo 17/18 byose tutaragira ikimenyetso tubyemera muzareba icyemezo cy'urukiko cyafashwe n'urukiko rukuru rwa Musanze honorable president rwemeje ko umukobwa w'imyaka 17 n'uwa 18 nta ushobora kubatandukanya ushobora kubatandukanya ngo cyane cyane ko dushobora kureba ko umuntu yaba yarabikoreye ubugome tukareba inyuma y'uko amenye ko yamuteye inda icyo yamumariye nimuza kureba mu ibazwa ry'uyu mukobwa ibazwa ry'uyu mukobwa honorable president irye rya mbere muraza kuribona rirerire baramubajije batese uyu muntu ko bivuga ko yaguteye inda agufasha iki yivugiye ko ari wowe wishyura inzu yivugira ko ari wowe ugaburira abana ari wowe ubaha ibibatunze n'uyu munsi inzu arimo uyu yafunzwe amaze kwishyura amezi abiri bivuze ngo arimo aramufasha mu buryo bwose kandi urukiko rwaravuze ngo uyu muntu twareba ikintu cyakurikiye ibyo yakoze niho twamenye ko hari harimo umutima mubi cyangwa ubugome ariko honorable president niba afasha umwana agafasha niba afasha abana agafasha abana akabafasha nyina akaba yaramubujije gukuramo inda honorable president umutima w'uwo muntu uruta uwo nguwo ni uwuhe ibyo ndabihuza honorable president muranyihanganira mbasomere message uyu mukobwa yamwandikiye mu kwezi kwa gatatu mu kwezi kwa gatatu yaratarabyara ushingiye ku makuru yatanga indi yari ifite nk'amezi abiri yaramwandikiye honorable president handi bavugaga ngo ni ubugome yaramushutse ngo aramusindisha biriya ni ibintu byo kubeshya babyita ngo gushaka gutwika kugira ngo ibintu bivugwe cyane yaramwandikiye ngo sheri ngo ibintu byatubayeho twese nta n'umwe wari wabiteguye ngo ariko ubungubu ndi muri situation ababyeyi batangiye kunyinuba ukomeze umfashe niba ukunda n'uwo nzabyara arabikora kuko indi yakurikiye yahise amwandikira ngo urakoze cyane honorable president dushaka kwerekana iki iyi misaza nayo turaza kuyiba yayimwandikiye ku itariki ya 31/03/2020 iyi ngiyi nayo ubwayo irashaka kwerekana ko ya intention yo kubabaza umuntu itigeze ibaho de la naissance cyangwa mu bihe byo gusama itandukanye n'iby'ubushinja cyangwa no kuvuga ngo yasindishije umwana agamije kumusambanya no arabyivugira iki kandi ngashaka kugihuza ndashaka kugihuza na honorable president nibyo yivugira muraza kubona ko yavuze ko ibi bintu yabishyize ahagaragara ari uko ari abantu bamushutse muri media niba baramushutse koko yarabikoze ariko icyari kiriho n'ubuhamya buriho bugaragara ko abana babaga mu rugo rwa Uwihoreye Jean Bosco nta muntu ushobora gukora kiriya gikorwa yaratangiye gutunga umubyeyi agitwita inda ye ukwezi kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu n'abana bavuka bakaza mu rugo na nyuma akabagaburira na ki
ko yarafite umutima mubi wo gufata ku ngufu honorable president ibi binyuranye nibyo ubushinja cyabo vuga honorable president ngiye gusoza ibindi birakomeza na bagenzi banje mugiye muzaba mwiherereye igihe muzaba mwiherereye muzarebe inkomoko y'idosiye ntabwo yigeze yiregera uramukobwa yivugiye mu bitangazamakuru inosa mu yuna baramubaza ati rwose abana ndabafasha nta kibazo nzakomeza mbafashe ahubwo ribu itayururira ariko muzasanga ntane yagiye gutanga ikirego kuva yavuga ko yatewe inda nta kirego yigeze atanga na president ibi biragaragaza ko nawe azi imyitwarire myiza no gushaka gufashwa n'ubufasha yahabwaga n'uwaba yaramuteye inda mu gusoza na president nange kuvuga akantu kamwe mu gihe muzaba mwiherereye urukiko ruzarebe amategeko mpuzamahanga u Rwanda rwashyizeho umukono harimo nayo kurengera abana honorable president ingingo ya 7 n'iya 9 itegeko rirengera abana riravuga ngo umwana wese agomba kurerwa n'ababyeyi be ubwo ni ukuvuga se na nyina uwihoreye Jean Bosco ni se wabo bana ndetse ngo ibyemezo byose bifatwa ari bifatwa n'inkiko ari bifatwa n'ubuyobozi ari bifatwa na hehe bigomba kubanza kureba inyungu z'umwana mbere aya ni amategeko mpuzamahanga n'u Rwanda rwashyizeho umukono honorable president abantu bose nkeka ko bashutse uriya mukobwa nta muntu n'umwe urimo kumufasha uyu munsi nta n'umwe gufunga uyu muntu mbere y'iperereza dore ko tubona nta n'irihari ntabwo ari yo solisiyo yo gufasha uriya mukobwa cyangwa gufasha bariya bantu ahubwo nk'uko twabyerekanye no mu zindi manza zahise eshatu twababwiye inkiko zagiye zifungura abo bantu kugira ngo bakomeze umutima bafite wo gufasha abo bantu kumufunga uyu munsi bari abana bakazaba amayibobo bakazakura batazi se nayo ni iyindi frustration kuri abo bantu nta wundi muntu ushobora kwitwa se kuri inosi ntuwihoreye Jean Bosco honorable president rero ibindi biravugwa na bagenzi banjye ni ingingo zirebana n'amategeko ku birebana n'ifunga n'ifungura ibyo navuze babivuga murakoze ubwo nashaka kwerekana ko uwo twunganira yarekurwa nta perereza yica ntajya gutoroka ntajya kugira ate iyaba rutoroka aba yaranatorotse icyo gihe uriya mukobwa mwandikira ko atwite mu kwa gatatu ntigeze atoroka murakoze honorable president icyo twaheraho ni uko iyi dosiye irega uwihoreye Jean Bosco irimo abantu twakwita babaringa bambare gukoresha iyo mvugo iya mbere ni uko uwihoreye Jean Bosco yabajijwe mu bugenzacyaha cyangwa yamenyeshejwe mu bugenzacyaha ko yakorewe icyaha uwitwa Kabagizi Pidawusi yamenyeshejwe ko yakoreye icyaha uwitwa Kabagizi Pidawusi ndetse mu bugenzacyaha kuko bakira umuntu witwa Kabagizi Pidawusi ari nawe watanze ikirego madamu na president yaba mu bitabo by'irangamimerere yaba mu cyiciro cy'ubudehe ubwo twavuga muri RSSB ndetse n'icyiswe ifishi zo kwa muganga ifishi z'ivuka ze uyu muntu ntaba byumvikane ko uwihoreye Jean Bosco ari gukurikiranwaho icyaha kitabaye kuko ntawe ugaragaza victime nimuza kubireba neza muri dosiye yo muri mu bugenzacyaha mu bushinjacyaha naho tuberetse inenge ziri muri ino dosiye y'ubugenzacyaha nibwo ubushinjacyaha bwaje imbere yanyu bubabwira ngo ni
kabagizi alias Pidaus byumvikane ko umuntu atabaho mu gihe wamenyesheje icyaha umuntu atakoreye agomba kukibazo guhera ku bugenza cyaha kugeza ageze imbere yanyu nyakubahwa president tukumva hakwiye gufungurwa iperereza rishyashya uwihoreye Jean Bosco akabaza ko umuntu barimo kumubaza uyu munsi mu rukiko ariko mu bugenzacyaha mu byo yamenyesheje uyu muntu ntabwo tugeze tubona mu rukiko nta n'ibimenyetso bigaragaza ko yabayeho indi baringa ya kabiri madamu la perezidante turayihera ku muntu witwa se w'uyu Kabarisa nyakubahwa perezidante hari inyandiko umushingamategeko yateganyijwe zigaragaza isano ya kibyeyi kugira ngo umuntu yitwe se w'umwana hakwiye kuba hagaragazwa acte de naissance iyo se w'uwo wa mwana yasezeranye na nyina uyu muntu twabonye ubushinjacyaha bwashyikirije urukiko nk'umutangabuhamya witwa Nsabimana Faustin isano umuhuzaho na Kabarisa ni irihe igihe tutabona acte de naissance ndetse na acte de mariage ya se na nyina cyangwa se niba ari umuntu yabyaye hanze y'isezerano hakaba harimo acte de reconnaissance byumvikane ko uwa kabiri nawe ari baringa ni umuntu urimo kuza kugira ngo yuzuze dosiye uwa gatatu madamu na perezidante natunguwe n'imvugo z'ubushinjacyaha nk'urwego twemera tunubaha batubwira ko hano mu rukiko bushingira ku mutangabuhamya witwa Mama Shadi mu bitabo by'irangamimerere cyangwa se mu bindi byose nta hantu nta muntu tujye tubona ufite iyi myirondoro uyu nawe iyi mvugo yikwiye kuba ibareje cyangwa kubera ko uyu muntu atabaho madamu na perezidante twagira ngo tunagaragaze dute igaragara cyane cyane kuri aba bana barimo gukoreshwa nk'ikimenyetso mugenzi wanjye yari abikomojeho avuga ku mafishi yo kwa muganga ariko nimuza kure turaza twagira ngo twisegure nibwo nkimara kubona certificat de naissance zatanzwe na Dr. Samuel Ndayishimiye ni certificat de naissance zo ku itariki eshatu z'ukwa cyenda 2020 imwe igaragaza ko wa muntu twigeze kwita baringa witwa Kabarisa Pidawuzi ari nawe ubushinjacyaha bwaje guhindurira izina uyu munsi Italiyasi bigaragara ko yabyaye umwana umwe witwa Izere Uwase Arwena Princess ku itariki eshatu z'ukwezi kwa cyenda iyo acte ito certificat de naissance ifite nimero wenda umwanditsi ayitwandikira ifite nimero 44 umunani 77 37 -485 igaragaza ko uyu baringa witwa Kabarisa Pidawuzi uyu mwana yamubyaranye n'umuntu witwa Kwizera Claude wajya ku yindi certificat de naissance yatanzwe uwo munsi ni certificat de naissance ifite nimero 7-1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 -
makumyabiri mirongo inani na kabiri tire magana atanu mirongo itandatu igaragaza nanone ko wa muntu witwa Kabayizi Fidawusi yabyaye umwana witwa Izere Uwase Ayera Prisca amubyarana na wa muntu witwa Kwizera Claude w'umushoferi. Mu gusoza Madame la Présidente tudafashe umwanya mu rukiko nuko ubushinjacyaha buje imbere yanyu bubabwira ko hari impamvu zikomeye ariko impamvu zikomeye si ibimenyetso impamvu zikomeye si ibimenyetso mu byo barondoye byose nabonye ari ibimenyetso bagiye bavuga amafishi registre nazo ziri dute nk'uko mugenzi wanjye abisobanuye impamvu zikomeye ni ibyagezweho mu iperereza uyu munsi twakabaye tubona impamvu zikomeye zigaragaza ko uyu mwana witwa Kabayizi reka uko tubyita kose imbere y'umubyeyi umuntu witwa umwana natwe tugafata nk'ababyeyi Madame la Présidente nuko uyu muntu witwa Kabayizi batazira kwita wose ubundi hakazamo na Alias bakaba bavuga ngo icyagezweho mu iperereza ni ukwimuntu yavutse icyo ni tukibona ikindi cyakabaye cyaragezweho mu iperereza cyakunyijwe gufatwa nk'impamvu zikomeye ni ukuvuga ngo muri loji yitwa gutya kuri izi tariki 24 twakiriye umukiriya witwa Uwihoreye Jean Bosco ari kumwe n'uwo muntu witwa Kabayizi iyo baza kutubwira ko bitabereye muri kino gihugu gusaba ariko twese tuzi uburyo amahoteli ndetse n'ibindi bigo bikora nk'ayo bikora buri munsi batanga raporo muri jobu cyangwa se bintu fashoni ibyo ni byo twakabaye dufite imbere y'ubuki rero ibyo bintu byombi bidahari twe tubona ko nta mpamvu zikomeye zihari zituma Uwihoreye Jean Bosco aba presume coupable kuko uyu munsi ni ihame ryaje imbere ryahindutse yamaze kuba presume coupable kuba presume innocent tukumva twari twabisobanuye mu mabazwa aheruka mu gihe mwakwiherera murebe ingingo ya 29 y'itegeko nshinga rya 2003 nk'uko ryavuga muri 2015 rivuga kugira ngo umuntu abone ubutabera buboneye bugomba gukurikiza akwiye kuba kwaba presume innocent kuruta kuba presume coupable mbere y'iburanisha murakoze bakunzi ba Bwiza TV twongeye kubasuhuza no kubashimira ko mudukurikirana umunsi ku wundi iyo tubafite ibiganiro byacu mukabikurikira ni ryo shema rya Bwiza aha turi ni ku rukiko rukuru uru rukiko rurimo inkiko enye harimo urukiko rukuru urukiko rw'ubucuruzi urukiko rw'ubucuruzi rukuru ndetse n'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge twebwe nta kindi cyatuzanye twizeye mu rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge ku ishuro ya mbere Bwana Uwihoreye Jean Bosco wamenyekanye muri sinema nyarwanda nka Ndimbati yagejejwe bwa mbere kuri uru rukiko aje kuburana ifunga n'ifungurwa
Ndimbati reka tubare iryo zina dukoresha nubwo abanyamategeko be basabye ko iryo zina rya Ndimbati ni zina rya filime ni zina yamenyekanemo nka filime atari zina rye bwite basabye ubushinjacyaha ko Ndimbati barireka akaburana nka akabazwa nka Uwihoreje Bosco. Rero uyu mugabo yatawe muri yombi n'ubugenzacyaha bw'u Rwanda ku itariki 10 z'ukwa gatatu nibwo Dr. Murangira Thierry yabwiye ibinyamakuru binyuranye byo mu Rwanda ko bataye muri yombi uwitwa Uwihoreje Bosco wamenyekanye nka Ndimbati aho RIB yavuze ko akurikiranweho icyaha cyo gusambanya umwana utarageza imyaka y'ubukure. Ndimbati wageze kuri urukiko mu buryo bw'ibanga yaba nta modoka yazanywe n'imodoka ahita ashyirwa muri kasho ibanza kujyamo abafungwa mbere yuko bajya kuburana ahagana saa tatu n'igice nibwo inteko y'umucamanza umwe ndetse n'umushinjacyaha yari umwe mu rukiko yatangiye kuburanisha urubanza rwa Ndimbati ariko bisobanuke neza Ndimbati ntabwo ari kuburana mu mizi yaburanaga ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo aho haba harebwa niba yarekurwa n'urukiko akazakurikiranwa ari hanze cyangwa se yafungwa iminsi 30 akazategereza kuburana mu mizi. Icyumba cy'urukiko cyo mu buryo bufatika cyari cyuzuye abakinnyi ba sinema hafi ya bose muze mu Rwanda bari mu cyumba cy'urukiko. Ikindi ni uko itangazamakuru mu by'ukuri ni urubanza rwabereye mu ruhame ariko gukurikirana urubanza mu buryo bwo gufata amashusho n'amafoto ni itegeko mu ngingo ya 71 ko umunyamakuru uri mu kazi ubyifuza gufata amashusho n'amafoto mu rukiko yandikira urukiko mbere y'amasaha 48. Nta kindi rero cyakozwe twe nka bwiza twagize amahirwe tumenya ko azaburana kuri uyu munsi turandika duhabwa uburenganzira niyo mpamvu bugiye kubona Ndimbati ari muri uru rukiko nuko twabiherewe uburenganzira ntabwo ari kesh imanza zifatwa amashusho n'amafoto nuko rimwe na rimwe abanyamakuru baba batasabye bagashaka gusaba nyine ku munsi wo kuburana nyirizina Ndimbati rero mu buryo butunguranye ubushinjacyaha bwamureza ikindi cyaha cyo gusindisha umwana utarageza imyaka y'ubukure kugira ngo abonereho kumusambanya ariko kandi bwanamushinje icyaha cyo kumusambanya atarageza imyaka y'ubukure. Ndimbati ibyo byaha byose by'ubushinjacyaha arabihakana akavuga ko ari akagambane yagiriwe binyuze muri bimwe mu bitangazamakuru byo mu Rwanda kugira ngo abe yafungwa akareka n'imirimo ye akora ya buri munsi. Uyu mugabo yavuze ko mu by'ukuri yafunzwe ku bw'ishyari kuko uwo mwana w'umukobwa uvuga ko yamusahanyije aremera abana ariko kandi akavuga ko atamufashe ku ngufu ko habayeho kumvikana ndetse bamara gusampana akamwishyura. Muyante magambo yashatse kugaragariza urukiko ko uriya mwana w'umukobwa mwabonye mu binyamakuru binyuranye byo mu Rwanda yari mu itsinda ry'abakobwa bigurisha. Turi gukoresha imvugo zitari nyandagazi kubera ko turi mu itangazamakuru kandi ni nayo mvugo bikwiriye gukoreshwa. Yavuze ko nka Ndimbati yagiye ku muhanda akabona abakobwa benshi agahita muri yavuze ko basampanye hakavamo umwana. Muri byinshi yavuze ko yemera abana, yavuze ko nubwo avuga ko yamuteye inda ko abana yaje akabatiwe akabarera ko nubwo yaje akabatwara agatwaramo umwe ko yatunguwe no kumva ahubwo yageze mu binyamakuru binyuranye avuga ko adafashwa. Ndimbati mu mvugo ye yabwiye umucamanza ko uyu mukobwa yateye inda yamusabye ko amwishyurira inzu y'300,000 amusaba indezo y'abana ya 5,000,000 anamusaba umukozi uhoraho umenyereye kurera abana ngo Ndimbati yamubwiye ko ibyo bintu atabishobora ahitamo ko yazagana izindi nzira. Yageze ati nk'uko mwabibonye nyuma yo kusaba ibya mirenge ntari ifite yahise ayoboka media kugira ngo aharabike izina ryanjye ariko kandi yanavuze ko mu myaka yose babanye cyangwa se mu myaka yose yaramuzi usibye kuba yaraciye mu bitangazamakuru akavuga ikibazo cye
hahandi nta rundi rwego ruzwi yari yaragiyemo ubushinjacyaha muri byinshi bwagarutse mu byibanda mu mashusho umwana w'umukobwa yavugaga avuga ko yamuhaye amarora nyuma bakaryamana nyuma kamutera inda buvuga ko kuba yarasampanyije umwana utarageze imyaka y'ubukure kuba kandi icyaha akurikiranweho gishobora guhabwa igihano kirenze imyaka ibiri kuba uregwa atemera icyaha aregwa akekwaho uyu mugabo ya ubushinjacyaha bwahise busaba ko bwana uwihoreye Jean Bosco uzwi nka Ndimbati bumusabira gufungwa iminsi 30 y'agateganyo muri gereza ubushinjacyaha bwahaye ijambo Ndimbati Ndimbati ati ndasaba kurekurwa by'agateganyo fite umwirondoro uzwi ntaho nenda gucikira n'ubundi ntabwo nari naracitse ndasaba kurekurwa by'agateganyo hanyuma nkasanga umuryango wanjye nkakomeza gukora akazi kanjye kantunze umunsi ku wundi uyu mugabo yavuze ko yiteguye gutanga icyo aricyo cyose cyakwereka urukiko ko atatoroka ariko kandi n'umugore we babana basezeranye yemeye kumwishingira yemera ko nta hantu yatorokera nyuma y'impaka zamaze amasaha agera kuri abiri hagati y'uru y'abanyamategeko ba uwihoreye Jean Bosco ndetse n'ubushinjacyaha ku rwego rw'ibanze rwa Nyarugenge byamaze amasaha abiri umucamanza uyoboye iburanisha yapfundikiye iburanisha avuga ko icyemezo cy'ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo kizasomerwa kuri uru rukiko kwa 28 werurwe saa 5 za mu gitondo Ndimbati yahise yambikwa amapingu asubizwa muri kasho mu gihe hari interiye ko asubizwa aho afungiye reka twibutse abanyarwanda ko Ndimbati afungiye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge kuri station ya Ribu ya Rwezamenyo aho ni muri Nyamurambo iyo tuvuga gutya tuba tubwira abanyarwanda badukurikiye batari mu gihugu imbere baheruka mu Rwanda kera ni ku kilometero kimwe uvuye kuri uru rukiko niho afungiye atuye ahitwa Ikarama mu karere ka Nyarugenge njyewe nitwa Jean Paul Nkundineza gahunda za Bwiza TV zirakomeza twishimira ko mudukurikirana umunsi ku wundi Imana ibarinde mwese gahunda z'ibiganiro byacu nakagaruka.